nibice bine usanga abantu bose baboshemo igice cya mbere benshi baboshwe mu buryo bw'umwuka umuntu ajya boha mu buryo bw'umwuka ugasanga communication hagati n'Imana ye byaranze usanga rwose hari ikirere gifunze ntazi impamvu hari bigomba gukorwa kugira ngo uyu muntu abohore imigenderanire ye n'Imana mu buryo budasanzwe igice cya kabiri nanone abantu babohamo utaboshe mu buryo bw'umwuka uzasanga aboshe mu buryo bw'umubiri uyu usange mu mubiri agira ibintu bimubamo bidasobanutse kandi arasenga kandi aruzuzwa kandi araririmba kandi agira gute ariko agira ibintu mu mubiri bikanikonekta ndetse no mu nzozi bikavanga na byose ugasanga umubiri wazayumva utabohotse sinzi ibyabubayeho aha izo ni imbaraga zifata umubiri mu gihe by'ukuri umuntu w'imbere we yabohotse ariko umubiri ufite ibibazo bamwe uzabasangana indwara zidasobanutse ibitero bidasobanutse ndetse bamwe usange bafite indwara z'inkomoko zaho bavuka kandi yarakijijwe umaze imyaka myinshi mu gakiza ariko uracarwara zimwe na basokuru n'abandi ibyo biva kuki uwo ni umwuka izo ni imbaraga zigomba kuvaho aha ntabwo ari umurage ngo bikugumeho oya ukurushaho kubimenya no kuzamuka mu isi y'umwuka niko ibyo ubyitandukanyaho bigacika uko wabohotse mu muntu w'imbere n'umubiri ukabohoka abanyumva barahari tuvuge haleluya aha gatatu usanga haboshe ni mu buryo bw'imitekerereze igice kinini cy'abantu imitekerereze haraboshwe arakijijwe ariko imitekerereze iba hasi ku rwego mwibazaho nibyo abamo ntabyumva neza iyo uboshe mu mitekerereze ujye utekereza ikintu abandi batekereje mu myaka irindwi ujye umenya inzira abandi bamenye kera ujye urota ibintu abandi barabigezemo wewe akaba ari uhaye uvundura kuhaguruka ugira retare nyinshi mu mitekerereze tibijya byihuta ikindi iyo unahaboshwe tujya wemera ko ibintu byapfa kukubaho tujya wemera ko ibintu byanashoboka gusa kuri wowe ibintu byose wumva ari bidashoboka ku bandi yego ariko kuri wowe urumva ko bidashoboka barize ukwegere ngo kubera ko abandi bo kubera iki wewe bitakunda ahandi aha kandi uzasanga igice kinini cy'abantu naco kiboshwe mu buryo bwa ekonomi mu bijyanye n'ubutunzi tuvugisha ukuri njyewe naje kubimenya ko nta muntu n'umwe wavukanye imbuto y'ubutunzi nta n'umuryango wabivukanye ni ibintu bitangwa n'Imana aho ibishakiye ariko Imana ntigiha umuntu ibirenze kumenya kwe cyangwa ngiha umuntu ibirenze gushaka kwe ariho mbonera kubabwira niki no kubohoka mvuga Imana ntigibohora utazi kwaboshwe kandi atanashaka kubohoka ntigubohora niyo waguye mu buzima bukakaye cyangwa ugahura n'ibikuboha n'ibikuremerera ubuzima bubi bw'iwanyu cyangwa imibereho iyo wabyakiriye wabyemeye nkubwira aya makuru Imana ntibigukizamo kuko warabyemeye ibyo wemeye ibikurindiramo ntibikuvanamo ariko unyumve neza ntubigwamo ariko ntubivamo irahakurindira kugeza igihe uzahishurirwa kutahakwiriye nuhanga nutahashaka ihagukiza irahari ayo maboko irayafite n'izo mbaraga zirahari nindi byumvisha atange haleluya ntazo ntanga nimushaka mwazimaze nuko ntazo jake yasize pe ntazo naba ngitanze turi kumwe tuvuge haleluya aha unyumve neza
bamwe mubayeho uko mutakabayeho, mutuye mu byo mutagatuyemo, kandi ukibaza ngo bipfe ko nsenga cyane. Narasenze nkora amafungo, mana yanjye ndaruha ni estomi irafatana, na makuru nza mpisha abantu irafatana, nisanga mu bitaro muri Rwakarete. Ayo masengesho mbwira Imana ngo ariko ubu bubatani bubukene n'ibi bintu nari mu mujyi wa Bujumbura, ndabisengera burasara burasara burongera vuga ngo bwarasaze. Ndavuga ati ibi bintu ndi mu masengesho wa muriro, bazana abarwayi basazi bafitemo imikufu babahambirije, bamwe babasirikare bakuye mu kigo cya gisirikare, yagera kuri portaye abazimu bakavamo ataragera mu nzu ndimo. Ariko nareba kuko ibi bishoboka, ariko ibindi bishoboka mana ya ndavuga ati ibintu bigenda gute? Okay, ni Imana yaje kumbishurira ngewe iyo nigisha murabizi hano murame, ni amahame gusa rwose, ni amaprinsipe y'ibifasha abantu gukura n'ibifasha abantu kubohoka, nge nibyo niberamo gusa. Kuko ubihusha gato ukabugiza ikibazo, n'ubu mbabwirira aha tushobora kubohoka. Hari ibintu bimwe bidakunda ekonomi tigibohoka ngo utere imbere mu gihe ufite retare mu mitekerereze, utarabohoka mu mitekerereze. Icya kabiri, tushobora gutera imbere mu butunzi ngo ubohoke mu gihe utarahishurirwa ihame n'ibanga ryo kumenya yuko ubutunzi buzabuzanwa n'amaboko yamenya ibanga ryo gutanga. Iyo ibi bitarakunda, naratanze mu mujyi wa Bujumbura umunsi Imana ibimbwira, nari mfite igihumbi mu mpfuko gusa, nahise ngifata ndavuga ati nuko bimeze reka ntangirira. Uwo twahuye mu muhanda sinzahibagirwa rugurano voter narakimuhaye bene abasaba, ndambwira ati okay nabitangiye rwose ngahe ndafashije. Ngo icyo gihumbi nibwo bwa mbere nabonya umuntu azana envelope y'ibihumbi 200 abizana mu rugo, kandi abizana saa tatu z'ijoro avuye mu kazi, ngo nabuza amahoro ndava nintayatwara ndarara nabi kuko naraye nabi nararyamaga nkakubona. Umuntu arambwira ngo fata ujyane umushire, ndayazanye ku cumweru nyatangamo 160,000 dusigara na 40,000. Ndavuga tugaruka ubimeze ndayatanga nayiruhi icanganyikirwe, ngo nyatanga uwo munsi mu minsi mike cyane. Nibwo umuntu yampamagaye mu igorofa tuhanyure nyuzeyo umuyobozi wa nimbari wa Teresere, ngo nshike yazanye envelope, ngo numva kiraremereye byaraneneye kugeza ubwo musaba toilette, kandi akeneye kujya muri toilette. Ibi bintu biremereye gutya, ni ibyanjye ni ibiki rwose? Ati ni umuntu wabimpaye ngo nzabiguhe ari mu mahanga. Njya muri toilette arayinyereka fasura ya envelope ngo mbanze ndebe, suka hasi nsanga ni ibifaranga byuzura toilette, nari nayifunze n'urufunguzo. Hanyuma ntireka mbanze mparure njya kubara arananira, nsanga ni menshi rwose arananira. Umuntu utaracuruje no kubara buriya ntabyo babaza, cyangwa utarakoze muri banki. Mbonye nuko ndayagabura amwe nyatekera mu ikoti, aha ayanda aha ndasohoka. Ariko niho namenye ikibazo cy'abakire kuriya mujya mubona bagira imbwa mu bipango, bakagira imitahe bashira hejuru, bagashyiraho bakeke, none ubu bashizeho na za kamera, ubu sinzi ibindi bizaza ngo dushireho. Nasanze rimwe na rimwe bitera nk'umutekano muke, nabuze aho nyura mu mujyi wa Bujumbura kubera aya mafaranga. None nasohoka nkabona abantu bose barandeba ati barayabonye, ndajya he mana, ngakata nakase imihanda itatu nanirwa kugera haba bisi, ndaruha mfata taxi voiture nayo uyifite, mbona yasohoye umutwe ari kundeba atya. Naho kumbe mperutse gusohora kasete z'ibisirimba zijya za kera, buri cumweru sinyura ku mateleviziyo yose saa 8 bazihaye isaha yose. No, abantu bambonye njyewe sinibuka iby'amakasete, ndavuga ataba ni amafaranga babonye. Sinicaye imbere n'umutaxi mene nicaye inyuma, ati ngahe tugende, ndagenda nkubwira wakoze Imana bo zaryama nyuma y'abandi bose. Ariko iyo ndyamye saa 2 ndi wambona za mu gitondo, mbyuka saa 2 n'igice saa 3, saa 8 nshaka no kukwitaba. Uwo munsi nararyamye sinjya nicura, ariko nicuye nimba ari gatatu
nibarikane umuyaga wahuwa ati mada inzu barayikoreye barayikoreye bamenye ko abantu bari amafaranga menshi twarayeharuye twembi aratunanira umwe akabara yiyundaye ngo ni miliyoni na magana undi ati ni miliyoni na magana ngahe ati ni menshi dupfe kubika tuzongera duharure ejo ndebera naravuze ati ibintu by'imana biratangaje ni gute nari mfuye rubi none inshuro ebyiri ntanzeho none kera ibifaranga bingana kujya ko biraza ariko mana kuva icyo gukoza nisambagaza aha ibyo narabwiye n'imana irabizi oke yaririmbye gute Apollinaire kubimenya nibwo buzima bisama uradashira ikindi oke akandi ka irindi hame rimwe ndavuga duto kugira mwumve ko bitoroshe ariko bikenewe nimba warananiwe kubabarira abaguhemukiye nongere bibabwirire hano ni ikibazo kigoye kushobora kubohoka burundu ucikoreye abaguhemukiye utarababarira ntibishoboka nanamenye ko iyo utababariye ubahetse bose uko bangana ubararana ubagenda no muhanda bwirira ukwegereye ngahe ni bangahe tekerezo uribuka bangahe baguhemukiye uko hano ufite bakafite nk'abarindwe ariko abo bose mvuga abo bose uko baguhemukiye bangana urabahetse hatavuyemo nu bagire kuguhemukira usubire ubaheke wowe urabagendana bakurimo kubikuraho ni ukubababarira bakakuvaho ugakunda ukaba imbohore ikindi muzamenya imana ntizirwanya bakubabashe iyo utarababarira mwese muba mukiri mu kibaya mwese bamwe cy'uburakari abandi cy'ubugome kugeza igihe uzabababarira imana igakunda umuzigo wikuyeho yikawikorera ibategeka kugusaba imbabazi iyo batazisabye irabarwanyayo ariko ntishaka kubarwanya utarababariye nicyo nacyo uzakimenye kandi bisubiremo kubabarira si uko bagusaba imbabazi kubabarira si nuko bemera ko wazibahaye kubabarira ni ukugira ngo nkize ubugingo bwanjye njyenyine si neza yababarirwa ni neza yubabarira nimba muzamwumva ijambo ry'imana mugahita murishyira mu bikorwa mbwirira ukwegereye ngo uva aho waba ababariye imbere yawe n'ibyishimo bisawe abagusenga ntacyo bazabura yabura mana utwososo mukomere imana amashi mukomere imana amashaho aha tuganire iki kintu oke nari mvuze ngo igibanziriza kubohoka muri byose imana mfasha banyumva kandi nimara ritahira ikibanziriza kubohoka iyo ubishaka imana kugira ngo ibohore umuntu nuko abanza akarambirwa uburetwa bwose yashizwemo n'ibyabimushizemo akarambirwa akabuhararuka yarangiza akaba umurakare kuri sisiteme yamugize imbata reka mbabwire habe na gakizi iyo utaraba umurakare ku byaha wagendeyemo ntushobora kubitsinda singaba abisirayeli ntibari babuguyemo imyaka magana ngahe magana ane na mirongo itatu baryamye muri Egiputa bakubitwa ijoro n'amanywa kugeza ubwo bamenyera inkoni barazimenyera barazemera uburetwa barabwakira baranabwemera kugeza aho imana yahagurukije nde habonetse Mose kubera iki imana yamutoye Mose ni wo mutima yahoranaga yari umurakare utihanganira kubona uburetwa buri iwabo nicyo cyatumye atangira abonye umunyegiputa urenganya umuheburayi ntamusigaho nibimenyekana Mose arahunga Mose nahunga imana yavuga turagiye ariko nta wundi uhari warokora bene wanyu
ni wowe nabonye gusa mu muraka ruhari ubwo arukumeze garuka ngujyane uje kubohora bene wanyu ndebe ko bafayo Mose yagarukanye bwa burakari yagiraga dore rero ibintu ndi gukompara tugomba kwibazaho kugira ngo abisirayeli bave muri buriya buretwa bwa Egiputa kugira ngo babusokemo icyambere cyatumye uburetwa babuvamo nuko bari baronse Mose umugabo wumvisha Imana akayumvira kandi udakina n'ubuzima umugabo wivuyeho ubwo umunyamuhamagaro wumvisha Imana abonetse Isirayeli igize amahirwe Bari zikwegere ngo iwanyu haruhaba wumvisha Imana iwanyu arahaba gira mbibabwireho buri Imana iyo yabonye umuntu umwe mu muryango umwe gusa umuntu umwe mu muryango wanyu uhagaze neza mu maso yayo arahagije kubohora iwanyu hakabohoka igihe cyose Imana itarabona uyu muntu iwanyu iwanyu haracaziritse haraboshe sinzi ko ateze kubohoka vuba ariko iyo uyu muntu yabonetse byanga bikunda umuryango urabohoka ubwo Mose abonetse abayuda bararekurwa icyo cyabaye ikintu cya mbere cyakoze ibintu bikomeye mu Isirayeli cya kabiri cyatumye bava mu buretwa nuko Imana yasanganye Mose inkoni nuko bari bafite inkoni ishe mwimbaraga zibasha gukora ibingana n'ibyo abanyegiputa bajya bakora bigatuma noneho Egiputa icyo inanizwa n'iriya nkoni babahaye icya gatatu ubu bwoko icya mbere bafite Mose icya kabiri bahawe inkoni icya gatatu bari bicaranye amasezerano hejuru y'ayandi masezerano urambwira gute ko Egiputa yari kubamaraho ari ubwoko buryamanye amasezerano angana gute se angana gute ni ukuvuga ngo Kanani bazahabwa ikitirirwa Isirayeli n'Imana yari iryamye muri bo kubacungura kwari ukurema icyo gihugu n'ubwo bwoko bukabaho icya kabiri Imana kubacungura yababonaga mw'abagabo b'amavuta Imana yarebaga Dawudi ikabona mu banyamasezerano babarimo na Dawudi azabavukamo kubarwanirira ni ukurengera kugira ngo na Dawudi azavuke niwe gusa Eliya baryamyemo Yeremiya barimo Daniyeli barimo Kristo barimo ni gute batari kubona imbaraga zibacungura mu gihe bafite aya masezerano yose noneho bakabamwe n'umugambi waba banyamavuta bazakoreshwa mu isi ok ndavuga ibi kugira ngo wumve ko hari ibihari hari ibyo waba nawe ufite muri iki gihe ok mbarize ukwegereye amasezerano hari abifite cyangwa ntabifite amasezerano y'Imana yacu ntabwahinduka ntanaburizwamo iya yatanze ihora ihagaze mumfashe dukomere Imana amashyi itabesha kugeza iyi saha uri aha si wowe Imana yarinze na gato ntinakurinda Imana abariho bose bariho kubera ko hari umugambi wayo yabashizeho niyirindirinda umugambi wayo n'amasezerano ari ku bantu hari n'abagabo mujya mubona bariho ku isi babayeho babaho nta kintu na kimwe Imana ibatezeho n'abanebwe bazakora amanyanga soma bibiri usome ibisekuruza by'Abisirayeli bashaka kuvuga ibisekuruza icumi ariko ugasanga Imana ibisekuruza yabishakaga nk'umuntu umwe gusa bivuga ngo hari abagabo babayeho kugira ngo babyara b'Imana ishaka kubera abo bagiye kubyara bituma nabo babaho ariko Imana ishimwe kutari mu babyara ahubwo wabaye mu babyarwa umugabo akabaho ibona ko nta gitangaza kimuriho ariko ivuga gusa kubera ko azabyara naka azaba harambe
amubyara murere kugeza ngeze kuri uriya nashakaga. Okay, ikindi cyatumye imbaraga yindi yatumye babohoka nuko ubu bwoko bari bafite amaturo, bari bafite amaturo yo kuzajya guturira Imana yabo. Muri kimwe cyatumye abanyagiputa babananirwa nuko baba bari baramaze kwiyemeza kuva Egiputa bakajya gutambira Uwiteka ibitambo n'amaturo. Ntiwarwanya ubwoko buturira Imana yabwo ngo uzabushobore mu gihe wowe iryo banga ntaryuze. Guturira Imana bihwanye no kwirokora mu byago n'ibitero, bihwanye no kwikura mu tuzitiro tumwe n'utundi. Aha, kubera ko Imana yari yamaze kubona amaturo muri bo n'ibitambo, byabaye ngombwa ko Imana yonyine ibaha imbaraga zo kubarokora ishingiye ku byo babonamo. Ikindi cyari kibarimo cyakangaye buriya nevuze bi cyakane nibaza cyatumye Egiputa ibananirwa nuko bari bari mu rutoki rw'Imana isumba byose. Mu byibuke Farawo n'abarozi bagerageje kubatera, bageze ahantu bonyine babwirana ngo ntidushobora aba bantu kuko bari urutoki rw'Uwiteka Imana yabo ruri kuturwanya. Bari bari mu iki? Bari bari mu rutoki rw'Imana rubarimo, agatoki k'Imana kabasha kurwanirira Abisirayeli. Egiputa ikananirwa kubakontorora kubera ko agatoki k'Uwiteka kabarimo. Nindu byumvishe tuvuge haleluya. Aha, ari ibintu bibiri by'ivuga tanga. Urebye muri Egiputa urasanga Imana yarakoresheje urutoki, wagera Babiloni gusenya Babiloni bajya gusenya ubwami bw'Abakarudaya, urasanga Imana yarakoresheje ikiganza agakonjaka ikoreshaka gusa konyine. Wo kwibaza ngo uyu munsi harakora iki? Uyu munsi biri yavuga ko Imana ikoresha ukuboko kwayo kw'iburyo kurwanirira abera n'itorero ry'uyu munsi. Ntabwo ari agatoki sinakaganza, ubu harakora ukuboko kw'iburyo kw'Imana ishobora byose. Uko kuboko kw'iburyo bibiri yivuga ni Kristo nyiribwite. Turi kumwe tuvuge haleluya. Birukwegereye ngo ufite ukuboko uratinyike, hari ukuboko twahawe. Icyanyuma, imbaraga ya nyuma yatumye nanone bava mu buretwa nuko bari bamenye ibanga ryo kurya Pasaka. Aha, ibanga ry'umwana w'intama bagomba kurira umunsi umwe bose, kandi inzu yose ikarya, barangiza bagafata amaraso bose, barangiza bakayasiga ku marembo bose. Deje icyo kimenyetso cyamaze kubabamo, nta mbaraga ya Egiputa bwa buburozi, yaba igisirikare cya Egiputa nticaba kigaruye bano bantu. Bamaze kuba bageze ku rwego buri nzu yose ifite umwana w'intama kandi yamuriye. Turi kumwe tuvuge haleluya. Okay, uyu munsi twa dufite nde? Bari bafite Mose, dufite Yesu. Bari bafite inkoni, dufite umwuka. Bari bafite amasezerano, twebwe ahubwo turi urubyaro rusohorezwaho amasezerano. Ntiturabategereza amasezerano. Nongere mbivuge, twe turi urubyaro rwakira amasezerano, ntabwo turi urubyaro rutegereza amasezerano. Nicyo gituma uzabirebe umukizwa wese wabyizeye akabihagararaho neza amusohoreraho. Hari ibiba automatic, abandi amasezerano bayahabwaga bakayategereza mu myaka 40 cyangwa mu myaka 100, ariko uyu munsi nta sezerano rya 100 rihari. Irivuzwa ryose urihabwa bingana n'urwego rw'imikurire yawe yo mu mwuka. Habe nayo utarahabwa, si ikibazo cy'igihe, ni ikibazo cya nivo cya dimansi utarageramo. Umunsi uzayigeramo buri isezerano ryose rigira dimansi risohoreraho. Nimunyemereye tuvuge haleluya.
iyo yigezeho iryo sezerano rirara risohoye iyo tarayigeraho uhangana no gukura ngo uhagere turi kumwe tuvuge haleluya okay nico kimwe mbasaba hano kandi mbona ko mumaze no kufata umurongo gukura mu mwuka no kuba abantu bajya bafata amasezerano baba mu masezerano mu buryo bwose bushoboka ni ibintu bijyana na nivo yuko mwigishijwe amahame y'iby'ubwami tubyumvikane neza ibikorerwa mu rusengero byose ni byiza ngi wacu barabimenyere hari igihe mbabwira ati rwose nimushaka kuririmba mu byihorere nimushaka ibiki mu bireke mwicare mwige ijambo ry'Imana hari uwagiye kubwiriza y'umunsi umwe twamuhaye teme ngo ashika asanga itorero ryose bafite udukarine n'utu agenda bose bari kwandika zamutse kazahura n'uduhungu n'udukobwa bafite ma agenda n'udukayi kamarambaza ati se aya makayi n'ibiki ibise ni ibyo kuzana hano ca niko bameze ibyo barabitojwe aha kuko ahantu hose ndahazi nge narahanyuze mu gitaramo narataramye mwakabyara si byo refereye mure narataramye rwose bishoboka kuba mu matayo kuba mu gisi twatubutse amabavu abana banjye bambwiye tareko vate oke kutagisirimba cyane ubu nyine byagenze gute ti nukuri narasirimbye ndakimara sinzongera pe nzajya genda nziririmbe nononze isohore ahasigaye abandi babyine ndi kuko nabo ntibazi guhimba nanjye ndazihimba nzisohore abandi nabo babyine sibyo ndabizi ko abantu bavuga ko twese abantu bose twaguruka nibyo rwose ndabikunda iyo babyina numva nashize ariko nageza ndavuga toke sinzi imwe bwuko mumeze ngewe hari impano zo zivangira izindi iyo nishoye mu kuririmba cyane revelation zimwe zinyigisho nsanga zamanutse najya mu nyigisho ngasanga nuko bimeze bigira igihe iyo zije njya kuzisohora ariko nkamenya ngo ikirere turimo ni ikihe aha iyo turangije hari igihe turangiza izo nyigisho tukazikora twazirangiza tukajya muri deliverance mu masengesho nyuma y'inyigisho tujye mu masengesho dusengera abantu kubohoka murebe ejo bundi niho nabibasobanuraga tubikora bene uko hanyuma ukabona abana b'abakobwa dayimoni zari zarabambitse amapete z'amaliance natangira gusenga zijya mpeta demo zigatangira kuzibambura mu iteraniro inshako zari zarazingamye zikaba zirarekuwe harundi nigishe ngo ndangire toke mpaguruke mbasenge umuntu wese icyapfuye nahaguruke tugisengere ni umudami Imana ishimwe Imana we ndi kuza niho bampamagaye ngo urabizi ngo ndabye yari yarabuze urubyaro ndava hano munyureho yari ariko aza muri izi nyigisho ngo turangire twinjira mu masengesho mu kwezi kumwe namubwiye ngo gendanuge iwe n'umugara mu rugo acte prophétique mukoraniye baragenda barayikora nyuma y'ibyumweru bibiri bahise batwara inda bananiwa kwihanga ndabwira ati mureke muzashime mwabyaye ngo banezerwe mu ikanisa biruka imbere bahita barabivuga uyu munsi babyaye uyu munsi wa none babyaye reka mvuge tusoze ese muribuka ko ibivugwa kuri Isirayeli bigaruka akaba ari nabyo nanone byuzurira ku itorero rya Kristo nicyo gituma navuze ngo bahawe Mose duhabwa Yesu bahabwa inkoni duhabwa mwuka wera imbaraga zisuzuguritse ariko zinesha ibikomeye byose bizwi turi kumwe tuvuge haleluya ariko mana yanjye we okay uriya mfasiri ku cumweru yasengeye kuruhuha sinzi niba bataramukweretse umupfumu wa mbere wo kuruhuha murabizi ko nakoze igiterano bushe stade iruzura hakizwe 180 duhita dutangira urusengero abarenga 500 niyo baje mu rusengero bari kwiga imibatizo n'ibindi twarishinze uwo munsi nyine itorero ngo ndangize umuyobozi waratubwira ngo nubwo tubahaye stade dufite icyago imvura yarabuze abaturage ni akazanyereka imirima nti imvura tuyiturekere duhangane nayo noneho umunsi dusoza igiterane
Stade yose nihaguruke duhamagara imvura. Kandi akambwira ati duhamagara imvura tuyihamagare pe. Ndababwira ati mugende mubari iminsi nimba ringa niba ritatu navuze umunsi ugira kane nimubona imvura itamanutse ngigwe hano iyi myaka yapfuye amarira y'abaturage. Imana ihoza amarira yanyu ibaha imvura. Hashize yami barayibaza abagabo badakijwe babwira abagore babo batashe kuko byarasakuje. Imvura ikagwa biri umukozi w'Imana yavuze. Tuzajya gukizwa natwe tujye mu rusengero bara abagabo bakubita bananiranye. Aha hasiba ya minsi itatu navuze umunsi iyo minsi itatu cyatumye nyisimbuka twari ko twubaka urusengero hangara aho abantu bazajya basengera ko bari basengeye hanze. Uwo munsi wakurikiye ijuru ryarasadutse imvura iragwa kugeza ubwo bafotora imihanda ibiziba. Noherejwe amafoto n'abayobozi babiri bawe nibo bafotoye baranyoherereza ngo bya bindi birabaye ngo ariko ukundi waza ngo ugere hano urebe ibyabaye ntoye ibimbonye birahagije. Aha birangiye biramamara birasakuza ahantu hose ngo bisakuze ko imvura yahamagawe n'abasenga iragwa. Umupfumu haba ukomeye ararakara bene wa mujinyi utabaho ngo aja Tanzania gushakisha imbaraga ngo kuko nawe bari bamubwiye ngo yaragerageje kubwira ngo azayizana iramunanira ngo abone iramunaniye ajya Tanzania ngo ajya Tanzania aramwira ngo kugira ngo ugire imbaraga zirenzo zatuma ibyo bikunda nuko urazani idolari 300 tuguhe ikirozi gikomeye bamuha ikibwana cimbwa azajya agendana akizana gihetse yakigendanaga mu ikota gifitemo. Hanyuma ararakara none kuko abantu batakiza ku mupfumu baroyehe barama ati bose barekuri bagiye ku rusengero. Icyakabiri rwa rundi bavuze rwasengeye imvura ati yego rugize rumanuye imvura none abantu bose ntibakitureba none n'abarwayi n'ibiki niyo bajya. Icyo yakoze yararakaye kugeza ubwo umunsi umwe avuga ngo aragiye ajye kwataka urwo rusengero. Yaraje neza umuhanda wose kaburimbo bamubwira aho ruba naho agira abagore nimba ari babiri umwe yaje yakirijwe mu giterane uwo batakibana araza niwe yabibajije aramurangira aho ruba araza neza no mu marembo kuri porta yarahagarara arumva baririmba ngo arangize biramwangira akingura akaryango ka portaye arinjira ngo yinjire. Okay n'urusengero rwose gucya ntirukinze ni hejuru nyine gusa twabaye tugize ngo arangize mu iteraniro bari guhimbaza Imana basenga ari hanze afatwa n'imbaraga z'Imana zimukubita hasi hariya aratemba hasi aragongera protokolo bajya kumwikorera baramuzana n'imbere ngo bamugeze ku gatute. Abaturage bose mu rusengero ngo ni nyamupfumu bamwe batangira kwiruka bajya gusohoka protokolo atumve mutuze barasenze baramusengera pasiteri uhari bya bidayimoni niho yatangiye kumena amabanga avuga ibintu bikomeye aramucecekesha ati si byakwihanganira abantu bose kubyumva. Hanyuma ahita yakira umwami Yesu uyu munsi mvuga yicaye mu rusengero bayicaye nkahariya. None se murumva ko hatari imbaraga z'Imana mu isi mwaka byaramwe mwuka wera n'imbaraga zikomeye zibasha gukora ibirenze ibyo abantu batekereza. Ikibabaje gusa titumuha ko gaciro ngo tubimenye. Ntabwo inkoni bahawe iruta imbaraga umwuka wera twagize gute amasezerano barazwe natwe twavutse mu gihe cyo gusohora kwayo. Aha hanyuma bahabwa iki bafata amaturo ngo bajye kuyatanga mu butayu natwe ubu turayatanga mu nzu y'Imana ndetse mu buryo bw'umwuka bwemewe umutambyi mukuru ari Kristo wicaye ahera atari abatambyi binjiraga bonyine n'abandi batinjira singaye mwaje mwese. Bari umwana w'intama wa Pasaka natwe twari Kristo umwana w'intama w'Imana. Nimba umwana w'intama izi zihebeba warakoreshejwe ariko ugakoreshwa ari ubuhanuzi bw'umwana w'intama uzava mu ijuru bigakora ya mirimo yatogoje Farawo ni gitanga simusiga
ituma farao acyogozwa ibyo adashobora kwihanganira. Rekano no mpuzi ibintu kugira soze mana yanjye Abisirayeli. Aha nunyumva kuri ibi mbirahiriye Imana nkorera kandi mwanasenze kubera no gutinya umwanya njye ntinya umwanya birenze sinzi ko nabasengera simbasengera nimba haba gusenga hazaba gusenga undi munsi ariko niwumva ibi byonyine biragufasha ndabizi turi kumwe tuvuge haleluya nagira ngo babe ubuhamya mworara hano ndi imbere y'Imana bwaba njyewe nibyo nari bimaze ngo iminsi hano Remera deliverance inyigisho warangiza tugasenga ngahegenda undebera babohotse uko bangana abakira imyuka bibi n'abagira gutebere nibyo kuwa gata babirukaga gutya bakabiruka. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Dore ntabwo byari byemewe ko abana b'Isiraheli bava muri Egiputa batabanje kugwira ngo babe benshi. Ntibyari gukunda. Iki nicyo Egiputa yarwanyije ariko biranga baragwira. Ibi ndabivuga iki? Turi mu isi ya nyuma aho imbaraga z'isi z'umwijima zidashaka kwabana b'Imana bagwira. Ibiriho ni nka sisiteme ya Egiputa yo kubaniga ngo bamareho. Mbarizi kwegereye uzagumaho cyangwa uri mu bazahitanwa. Okay, uko bigenda kose nimba Egiputa baheburayo baragwiriye nanjye ndahanuye abana b'Imana bazagwira mu izina. Icya kabiri, nta buryo bari kuva muri Egiputa batabanje kumenyekana ngo Egiputa imenye ko bahari. Mbarizi ukwegereye urazwi cyangwa ntuzwi? Nihe bakuzi? Bamwe ni umudugudu ntibakuzi, abandi ngira ngo na famiye y'iwanyu ntikuzi. Ntabwo tuzava mu isi ikimucumve itorero ridahawe imbaraga n'agaciro ko kumenyekana ku rwego rwo hejuru. Ibinanirana ahantu hose bizashoborwa n'abafite umwuka wa Yesu n'amaraso ye. Aha, ibyo rero ibi kugira ngo bibe ni ibintu bya ugomba guharanira. Uzi ko hari ibintu twaretse tuzatubwira ngo si ibyacu. Reka nsubire muri origine ya Bibiliya. Imana yaturemye ari twe bashefu n'abayobozi b'ibyaremwe. Muranyumva neza? Ibyaremwe harimo amatungo, harimo ibiki, ngirangize ibaremera ibiribwa byose byo mu isi ngo bibatunge. Munyumve bana b'Imana, ibi biryo mubona ku isi byose byaraturemewe. Nabijye utazuronka ngo urye, ahubwo biragukumbuye ko byakubuze. Kuko itegeko byahawe n'Uwiteka ni rimwe, nuko bibaho ngo ariho ubiryo ukabaho uheshe Imana icyubahiro. Imana yabihaye itegeko rimwe, ibyera byose mujye mwera vuba, mwerere rimwe n'ibikunda kugira ngo babarye. Ariko Mana yanjye, kugira ngo bagire gute? Kugira ngo babarye ni iryo tegeko Imana yabihaye. Ni ukuvuga ngo iyo bitaguhawe biba bifite ikosa ku wabiremye. Aha, ko bitaje gukora umurimo w'icyo byaremewe ngo biduhaze. Ibyo utarya nabyo biragutegereje kubera ko ni wowe byaremewe. Muranyumvise neza? Ariko tugeze ku rwego rw'Abisirayeli bageze ahantu bemera tuzajya turya twakubiswe, twahondaguwe, twahawe amatafari tubibone twashize. Ibyo ninde wabivuze? Aha, ni ya mitekerereze n'imyizerere iri hasi. Nuzamura kwizera kwa ukamenya ko uri umutware, ukamenya ko uri umwana w'ibwami, ukamenya ko byose ari ibyacu, ntuzabisengera urira, ubisengera na kwizera utababayika. Uzi ngo nimuze muri abanjye, ubihamagara ubiha itegeko kuko Adamu yari yarabihawe. Kubera iki abandi babibona? Kubera iki babyizerera? Kubera iki atari ikibazo ku bandi ariko wowe bikaba ikibazo? Igituma bivuga ndabizi byabaye igihe ari ikibazo. Hahandu bwira ukavuga ngo ariko ejo bizaba bimeze gute? Mana yanjye, ariko warebe ingene uri umwana w'Imana, ariko usanga hari bimwe nyine tutizera ugasanga biraho.
ariko igihe cy'Imana iyo kigeze hari nivugeraho Imana ikaguha gusobanukirwa ukamenya duruwa zawe ukamenya ibyo warekarama kandi bikemera muranyumva tuvuge haleluya ntibagombaga kuva muri Egiputa batazwe icya gatatu icya kane ntibagombaga kuva muri Egiputa ngo bayivemo n'ubukene bayigiriyemo ntibyari gushoboka byari ngombwa ko babanza guhabwa umugisha w'ubutunzi ibyo Egiputa itabahaye imyaka yose bakayihabwa mu minsi ya nyuma yo kuva muri Egiputa bishaka kuvuga iki igihe cyose twahawe amahirwe yo kujya muri Yesu dukuwe mu buretwa bw'ibyaha twabagamo icyo na amahirwe yerekana ko twinjiye muri faze munyumve gukizwa n'ukugaruza ibyo systeme satanike yatwambuye aha gute n'ukugarura ubugingo budusabanisha na data twarangiza tukagarura amahirwe yandi yose twatakaje tukamenya ng'iby'Imana yaremye byose tubifitiyeho droit n'uburenganzira bwacu kubitunga ariko igitangaza hari ibyo ubona nk'imigani ukagira ngo nibyo abandi si ibyawe umunsi uzabimenya uzabiha itegeko nk'umwana w'ibwami kandi bize byoroheje ikindi gihe byari bikomeye bavuye muri Egiputa bafite ubutunzi bwose bushoboka babwambuye bande abanyegiputa ntidushobora kuhava dutyo natwe ni ryo sezerano rimwe namenye risigaye ngo Yesu agaruke icyo namenye nuko itorero risubira n'imbaraga zose zatakaye ku rwego nk'imbaraga b'Isirayeli bavanye muri Egiputa bafite nizo mbaraga itorero rikeneye muri iyi minsi kugira zanyuma ziduha kuba bo turi bo misi kamenya bari bo hanyuma tugahindura benshi bo mwisi twarangiza tukazabona gusanganira Yesu ariko twarabaye icimana yari yarashatse ko tuzaba soze mvuga iki ndarahira Imana nkorera twese guturaha ntituraba n'inusu y'iby'Imana ishaka ko tuba turi hano ku isi njyewe namaze imyaka myinshi murabyizi muri busoka yake dusirimba dusenga tuzi ko nyuma yo gukizwa ari ukujya mu ijuru gusa nta bindi by'isi rwose nge ndibuka imyaka ibiri nabisengeye kutajya mu ijuru habuziki imyaka ibiri nge yashyize nsenga ngo dupfe tujye mu ijuru nasaba indege yo kujya mu ijuru hari wari wapfuye mbona indege yamutwaye nkabona indege zino nizo ze zitwara zidutwara mu ivugabutumwa wowe ko ndagusaba indege ijya mu ijuru none haje izizo kugira gute aha ibyo ni ku mitekereze yacu yari imeze naho kumbe siko nyuma yo guki iyaba ruko ubukizwa ugapfa ukajya mu ijuru ariko barakizwa ikabareka irashaka ko bagera ku rugero rw'igihagararo cya Kristo bakagarura ibyatakaye byose bakerekana imbaraga z'Imana ku isi hanyuma isi kamurikirwa n'umuco w'agakiza hanyuma tukagaruza imbaraga abana b'Imana bakaba bakomeye nabo simbivugiye aha nibitana kubaho hari abo bizabaho mu isi reveye byanga bikunda niza abana b'Imana bazagira agaciro batigeze kugira icyakabiri bagira imbaraga zirenze izo bagize icyagatatu tituzongera guterwa n'umurozi n'imbaraga z'umwijima reka mbabwira abagiterwa n'abarozi n'urwego rwo kudakura ni rwo rungano rwo guterwa nabo ibyo tuzubyumvikane neza nabibayemo imyaka myinshi mana twarabikuye inzara zikaziruwa zigasha benu ariko akaba ari wowe batera gusumba n'abandi nzambyibazaho nabo twabaga turi kumwe bikanshobera ariko hari igihe mugeramo Imana ikabazamura ahandi hantu kandi gutsindwa kwabanze gushingira mu bumenyi bwo kwimenya kwanyu uko mumenya abo muri bo niko n'abanzi bamenya ko mwimenye iyo mutiyizi babaziza kutimenya turi kumwe tuvuge haleluya narabibonye bakabitege mana Imana ikaba ati isahani imeze ukira birimo uburozi bumeze ikaza ari kwimeze iraba ari iyo nyine irimo inyama ariko musenge mu birye titwabiriye twarabiriye hanyuma ndibuka umunsi umwe duseka batinye kubirya ngo baryeho mana ntawagiye mu gitaramo n'umwe barwaye diare no kuruka kugeza ubwo babajyana ku hopitale kari hafi dukora igiterane gishize bukeye tubona kujya kubareba no kubasengera aha none ukibaza nk'ibyo bintu
uburyo byata ariko harahandi imana ikuza ndavuze ngo imana igiye kukuzamura nimba utarabivuyemo ugera hantu aha barozi kugutera byageze hari Mose uhaye utera Egiputa ntabwo ari Egiputa yari gitera abaheburayo byageze aho uburetwa babakoreye bugaruka nono Mose na Aroni abari bo bakorera uburetwa abanyegiputa tibara batera ibikeri bikabanukira tibara banywesha amaraso tibara batera inda n'ibindi sibo bari kubataka nono iyo ni dimension yo mu mwuka abantu bageramo ukagera ku rwego abarozi bataki badapima ahubwo babayeho gusa mu mihangayiko yo guterwa kw'amasengesho yanyu aho hantu mana yanjye mbarize ukwegere uzahagera ryari uzahagera ryari bara gukuba ngo gukubitwa gucya nabo ntako batatugiriye rwose ariko byageze ahantu mbwira imana nimba ari we uba muri nge sinshobora kwemera ko umuroza nkiniraho nta muroza uzongerana namba okay ibujumbura harababona abaro cyangwa bafite imyuka mibi bigatuma muramutsa nkamusukera nahungagabaro tawe nasuhuzaga ariko maze kumenya uwo ndiwe sinasuye kuramutsa umurozi muha imitwe y'intoki naramuhoberaga nkanamukomeza ndibuka ibujumbura arabona suhuzaga nkamufata namufata cyane agashima ukuboko kose kukamurya kugeza ubwo yitura hasi ibyo abo twabanye barabizi udutendo twakoraga muri bisi ibintu bidashobotse benu ndibuka henshi nagiye mvuga toka sinshaka kubana n'umupfumu muri quartier ahagera hatandatu bamaze kwimuka bitarenza amezi atatu kavuga ati swa tarasigara cyangwa ndahasigara reka mbabwire imana nidufashe tugire ubumenyi buri hejuru mw'abantu ubumenyi buraduhesha kugarura ibyo twatakaje kandi ari ibyacu biragaruka rwose rwose ni gute wewe wanyuzwe no kuba mu gakiza iwanyu bari mu minyururu baboshe tuvuge ngo ndi Mose ndahari Mose yaravuze ngo sinzagusigira haba n'umwana wacu yari yamubwiye ngo jyana bakuru batubasige arambwiye ngo uretse abantu habe n'inzara z'inka zakutse nta rwara tuzasiga hano tuzabijyana iyo tugiye none se nta byagiye iwanyu waretse kuharuhamariye iki induru gusa tuzahera mu nduru tu gutya gusa tutagaragaza kubaho kw'imana mu buzima bwacu hari abasore mberwa gusengera bavuga ngo iwabo ntibaza bakandagira ngo ni mu barozi ngo iwabo mu cyaro ndabasengera musubireyo babagaburire mu birye nimurangiza muhishare muhadelivure mwahageze ntibagiye kugeza ubwo babarozi iwabo bahungabanga kubakira kandi nta n'umwe baramaze imyaka itanu ntawuzi ukandagirayo nimuhaguruke muhaguruke nsenge tugende ahahaha ngiye gusaba imana ikintu kimwe ibahe kumenya ukuri gutuma tuva mu buretwa n'ububata tumaze mu gihe kinini kristo ashingwe muri twe birenge kumuvuga gusa ahubwo bihinduka ubuzima kuri twe isi yuzuye ibite ubwoba n'ibiducinege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza kuko ari nta jambo Imana ivuga maze ngo rihe munyemereye tuzamura amaboko yacu twese twinginga Uwiteka yes kuko Imana atari umuntu wibeshe Fetisha, Borjanyo.
reka uyu mwanya tuwubyaze umusaruro dusenge unyemerere ibyo utaragarura tangira uyu munsi wa none uvuge ko ugiye kubigarura ibyatewe iwanyu umutemera reka kubyemera nyine harageze ko muba barakare abarakare bo mu mwuka batemera sisitemu iyo ari yo yose biteguye guhindura iwabo ninde Mose w'iwanyu ugiye kuhabohoza ndasengera umuntu wabaya ari wowe Imana igira Mose w'iwanyu mubagiye kuhabohora mubagiye kuhakiza uburetwa bwose warukirimo urugendo rw'ubutayu nta mpamvu yo kububamo ntabwo ari Imana yabitegetse ityo ni sisiteme ziremye z'isi none wabaye icyo utari cyo wananiwe kugera ku cyo Imana yashaka ko wageraho ntabwo umugambi w'Imana ari ukuguma gutyo ntabwo umugambi w'Imana ari uguherana indwara yemera ko tugeragezwa ariko ishaka ko nyuma y'ibigeragezo tuhakura ubuhamya data mu izina rya Yesu tukumanikiye amaboko yacu ko dukeneye imbaraga zituhora nyemerera uyu muntu wabayeho uyu munsi ari uhinduka umusemburo wo guhinduka kw'iwabo ari uhinduka umusemburo wo kubohoka kw'iwabo ari uhinduka imbaraga zibohora iwabo igaragaze mu izina rya Yesu turarambiwe n'uburetwa ubwo ari bwo bwose ntabwo twemera kuguma mu ntege nke kandi Imana yaratugize abanyembaraga muri Yesu ntabwo twemera ubucakara kandi dufite Imana isumba byose ibyo abandi bagezeho twabigeraho icyo abandi babaye natwe twakiba imbaraga zakoreye muri ba Mose nizo zikorera mu itorero hindura abagabo baraha hindura abagore baraha hindura ubuzima bw'aba bantu amateka mabi turayanze amateka mabi turayanze kuboha kw'imiryango turakwanze hindura ubuzima bw'abantu bawe duhe za mbaraga wavuze niki cyabuza umuntu w'Imana kugera aho ushaka ko yagera tubamanikiye amaboko ngo hembura ubugingo bw'abantu manura imbaraga zituma basohoka muri Egiputa batuma umukoro umwe gusa mugiye gukora mubinyemerere rwose ndabizi ko mwese mufite amajenda kandi mwayanditsemo ibyapfuye n'ibyifuzo byanze gusubizwa n'ibiki benuko ariko munyemerere iki mu gitabo nanditse cyo kubohoka nanditsemo ikintu ko Imana yaduhaye imbaraga zo kwatura aribwo buryo bwonyine bwo kwiremera isi yanjye yo kubamo isi utiremeye mu kwatura kwawe biragoye kuyibamo kuko wananiwe kuyirema ndabasaba iki kintu noneho tureke kuvuga ibibazo ndashaka guhera uyu munsi igihe mperukana narabivuze ngo abanyafurika bakunda inzozi zo mu bitotsi zo mu iroro naho abandi bantu b'abahanga bakomeye barota bahagaze mu mihanda bagenda bicaye no mu ndege bakavuga ngo mu minsi iza ndabona nzagera kuri akarota ahagaze inzozi zo mu iroro n'iz'abanyafurika kandi nyinshi zuzuye mu ruho kandi imana nyinshi imana inaziduha amayerekwa yego ariko bitewe n'uko twananiwe kwerekwa duhagaze bikaba ngombwa kirinda kuturotesha twaryama ariko iyo hari abarota bahagaze ntikeneye kubarotesha basinziriye kurota usinziriye ni kimwe mu bimenyetso cy'uko wayinaniye kurota uhagaze ora abagabo bose bagendeye mu kwizera barotaga bahagaze akabivuga Yosuwa na Kalebu kuvuga ngo abanzi bacu tuzabarya nk'imitsima ntibari barose ni ibintu bavuga bahagaze aha none ndashaka ikintu genda ufate urupapuro cyangwa se ufate ajenda yawe wandike impapuro zibiri cyangwa rumwe ariko wandike ahantu ushaka wowe kugera apana ndabizi ibi ndabivuga mbizi rwose ukumpaga zamba z'iby'Imana ihayivuga rwose
nziko benshi mwanditse inshuro nyinshi muyandikira ibyapfuye nibyanze genda nono wicare kumuntu ufite kwizera wandike ndashaka ndapangira nge nuwiteka zaburi za Dawudi se muzamubwira ngo hari uwamuhanuriraga baramutukaga ngo ubukende nono buratuma zabo yahunganye nabo akababwira ngo ubwo uwiteka ariwe mwungeri wanjye sinzagira gute none Dawudi yigeze akena ninde mukire waruse Dawudi ugende wandike ibintu wifuza kugeraho muri uyu mwaka no mu yindi myaka iraha imbere ubyandike ubyizereye ndashaka kubona nge uyu yageza aha njyewe narabibabwiye simbabeshe ubuzima bwanjye bwinshi bugizwe no kwatura mpagaze uku niyo ngiye gusenga Imana igatinda kumbwira nza mpagarara njyewe nkibwira itinze kuvuga nge ndavuga kandi narabibabwiye hano Imana izisohoza ibyo wizera yivuzeho bingana n'ibyo yamuvuzeho genda ukurikira amateka ya Dawudi njyewe najye gutangara byinshi mvuga gutyo mvuze natuye nizeye bikunze kuba ku rwego nanjye natangariye kabisa nabonye n'abantu nkamubwira bimwe Imana irambwira ariko binumvira atinze kuvuga nkamenya njye icyo navuga nabwira umuntu ko by'ukuri icyo kibazo ndibuka umudamu na iminsi 15 uzaba utwite uzagenda uje kwipimisha agasanga aratwite ndibuka umunsi nabwiye abantu njyewe sinzongera gupanga indi nzu mu buzima bwanjye ndabyandika muri ajenda nti nsezeyeho kongera gupanga inzu y'undi muntu ndabisezeye n'amezi abiri gusa yanyuzeho ntibyari no mu nzozi birotwa umunsi nahagaje abo dusenga ndababwira ngo sinzongera gupangira itorero niba ari iry'Imana ishobora byose hagomba kuboneka itorero ryayo apana ibintu byo gupanga ngo murahavuye ngo ejo ntabyo menyereye nta n'ibyo nakwemera mu mezi atatu kugera kuri atandatu ibyo byari byarangiye reka ndeke kubivuga mwajya kubivuga ukundi numara kubyandika ibyo mvuze ibyo byose wandika ku rupapuro sheke kuri agenda yawe numara ubishira imbere y'Imana ubisengera nurangiza uzazureba umukozi w'Imana ngo y'ubushopu ari hano uzanye amayerekwa y'inzozi z'ibyo ushaka kugeraho apana kujya muhora muzana ibyarapfuye mbese duhonda ibyapfuye no bitsimbuza ibigiye kubaho ureba ikinyuranyo cyabyo ingene biri bugende numara uzambwira ibizakurikiraho mu buzima bwawe ibyo Uwiteka agiye gukora ibyo ndabi uzabi kuko uzabyandika ubivuga tukabyandika ucecetse byature numara kucatura ucandike nurangiza uzashyira umukozi w'Imana yemeze gusa imbere y'Imana isumba byose iyo si acte prophétique ukwiye nayirananiranye arubona bwibushye tugenda ahantu uzawumva ukunda ugenda uhahagarare uhashaka isambu uwo musozi uhagararemo uvuge ko uwufashe nurangiza ufate n'amafaranga ujana undi muntu mubarane nyine mukore acte prophétique nk'aho waguze ibi mvuga mpagaza aha ni mu minsi yashize umwaka uri kurangira ahafite isambu uyu munsi mpagaza aha yarambwiye ati numvaga wasaze nkumva wacanganyikiwe ntikwizera n'ubundi ni ugucanganyikirwa ni ugukora nyine ibidahuye n'imitekerereze y'umuntu naho nugumana gutekereza kw'abantu nibyo naso na baso wanyu babayemo nibyo n'abatizera b'iwanyu babayemo none se urabarusha iki ibitarakunze mu buryo busanzwe bikunda mu buryo bwo kwizera abafite ibyo byose babyizereye zamure ikiganza ngo usengere icyo ndashoje ahasigaye tuzahura ikindi gihe umbwira amakuru cyangwa uzaza uyavugire hano wasengeye Mana mu izina rya Yesu twakiriye kwizera kw'aba bantu hari ibigiye kuremwa bivuye mu kwatura kwabo no guhamya kwabo no kwizera kwabo bizajya ku butaka kuko ibibarimo nabo bazabibamo ibibagendamo nabo bazabigendamo
twakiriye ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu, ahinda imi zacu n'intoki zacu zigiye kurema ibitariho, hanyuma Imana Data ikabyemeza mu mbaraga zayo. Tugukomeye amashyi kubyemeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen.